Maximed, link up with the world. Reka twongere tubahe ikaze nshuti bakunzi b'ikiganiro amagara mazima nibwo butunzi kuri Maximed TV wahageze mwebwe rero mukunda ibiganiro byacu n'ibindi biganiro bya Maximed TV muri rusange natwe turabakunda niyo mpamvu dufata umwanya nk'uyu nguyu kugira ngo tubategurire ibyo tubagezaho kuko tuzi ko bibanyura uyu mwanya rero muri kumwe nk'uko bisanzwe n'inzobere mu by'ubuzima proficient Nsabimana Sylvestre mubamaze kumenyera ko iki kiganiro cy'ubuzima gitambuka kuwa kabiri no kuwa gatanu uyu munsi rero turagarutse kugira ngo nanone tuganire mu bihe bishize twagiye tuganira ingingo zitandukanye twaganiriye ibijyanye n'ingaruka zo guhangayika tuganira indwara mbi cyane ya y'isukari cyangwa se ya diabete twaganiriye n'indi ndwara itoroshye ya y'umuvuduko w'amaraso tuganira n'indwara y'umutwe n'iki n'ikiwutera muri make tumaze kugira ibiganiro bigiye bitandukanye ariko byose byerekeza kuri ubu buzima bwacu twababwiye rero yuko intego dufite nuko abantu bagira nibura ubumenyi kubijyanye n'ubuzima kugira ngo ubashe kumenya uko wirinda ubashe kumenya uko wivuza ubashe kumenya uko ugomba kurya kuko hari ibyo turya bitwangiza hari ibyo turya bifite uruhare runini cyane mu gutuma ubuzima bwacu buhinduka buriya dukoze mu byo turya uko ngaragara ubwo nyine kugaragaza ibyondya nawe kugaragara kugaragaza uko urya iyo uriye rero ibyo umubiri ukeneye umubiri ugaragara mu buryo budakabije kufufumanga cyangwa se ngo ubukabye kunanuka uri mu wayene uri mu rugero wagombye kubamo iyo rero umubiri uhaye iby'ikirenga nawe ugaragaza ko nyine ufite iby'ikirenga ariko ibyo by'ikirenga nshuti zanjye urabyishyurira kuko akenshi iyo umubiri warengeje hari amategeko uguha hari ibyo bigusaba kurya kureka kurya hari ibyo bigusaba gukora bihoraho hari uburwayi bushobora kuza bitewe n'ibyo byarenze niba ari ibinure byinshi niba ari amasukari menshi niba ari ayo mavuta ibintu byose iyo byabaye byinshi byanga bikunze bigira ingaruka zitari nziza rero bavandimwe uyu munsi nabateguriye ikindi kiganiro tugiye kuganiraho dufite insanganyamatsiko ku ndwara ikunze gufata ubuzima bw'imyororokere ariko ikigaragaza cyane ku gitsina gore abamama mutube hafi cyane kandi abapapa namwe mutube hafi kuko muraza gusanga hari indwara rimwe na rimwe indwara tugiye kuganiraho nshuti zanjye ni indwara rimwe na rimwe igiteranya abashakanye ikabateranya umwe akavuga toya byagenze gutya undi atoya byagenze gutya undi atoya ni wowe undi ati ni wowe oya ukurikira ikiganiro kugeza gishoje uraza kumva iyi ndwara ngiye kuvuga uraza kumva ubugome bwayo uraza kumva uburyo bwo kuyirinda uraza no kumva uburyo bwo kuyivuza uraza no kumva ibyo utemerewe kurya nibyo wemerewe kurya kandi uraza kubona ko ari indwara rwose itari nziza ni indwara rero murambabarira ntabwo mu kinyarwanda izina ryayo hari niba ribaho simbizi abayizi bazatwandikira muri comment batubwire yariyo mu kinyarwanda ntabwo nyizi ariko bayita candidiasis ni indwara rero ikunze kwibasira cyane ubuzima bw'imyororokere mu myanya myibarukiro ku bagabo no ku bagore hose irahaba ariko cyane cyane impamvu navuze abamama ko bamba hafi cyane bo irabaganza cyane cyangwa se yigaragariza ku mibiri yabo cyane ikayihindura agatobero ugasanga umuntu rwose yaramuzengereje iyi ndwara rero candidiasis albicans ni indwara mu by'ukuri yandura ni indwara yandura akaba ari indwara kandi nanone
ishobora kuza atari uko yandujwe n'undi muntu ahubwo wayitewe na bimwe mu byo ndi buvuge biyitera. Kugira ngo tugendane neza, ndashaka kubabwira uburyo iyi ndwara akenshi igaragara, ariko igabanijemo ibice bitatu. Dufite igice twita systematic candidiasis, tukagira iyo twita yeast infection, noneho tukagira niyo twita thrush. Ni ibice bitatu rero, kandi ibi bice uko ari bitatu nabyo bikagira ibimenyetso nabyo bitandukanye. No kuvuga ngo rero ngiye kubabwira ku bimenyetso by'iyi ndwara, noneho abayirwaye muragenda mwumva ko ishobora kuba ariyo. Ni indwara rero ikunze kugaragara cyane ku bantu batandukanye, ariko hakaba n'indwara nanone zituma nk'abantu bafite ubwandu virusi itera sida iyo bamaze kuyandura, hari igihe iyi ndwara nabwo isa naho ibabayeho nka karande, cyangwa se ishobora no kugaragara mu bana, mu bakuze bose ishobora kuhagaragara, nta kuvuga ngo yafata abantu bakuze gusa. Iyi ndwara rero umuntu uyifite akunda kugira umunaniro uhoraho, munagahora naniwe ukaruhuka, ariko wamara kuruhuka ukumva n'ubundi uracyananiwe. Ubwo ni ukuvuga ngo iyo mvuga ibi bimenyetso ngira ngo mumaze kubimenyera yuko ntabwo mba mvuze ko umunaniro wose uterwa n'iyo ndwara mba ndi kuvugaho. Tuzasanga ko hari indwara nyinshi zituma habaho umunaniro mu mubiri w'umuntu. Aha ngaha rero usibye uyu munaniro, hari no kugira ibinya, itera no kugira ibinya mu bice by'amaguru cyangwa se by'amaboko. Iyi ndwara irangwa kandi no kugira ibyo nakwita kudafata mu mutwe, kutibuka, ibyo twita poor memory and concentration. Ni ukuvuga ngo abandi barimo bariga, wowe urimo urabyumva nk'uko babyumva, ariko biraca mu matwi bigasohoka, ntabwo ubasha kubishimikira ngo byumve neza ubigumane. Abandi bari mu rusengero barimo barasenga, barigisha, urabyumvishe, ariko nta wakubaza ngo bigishije ngo iki ngo bimenye. Itera rero iyo ngorane yo kudafata mu mutwe no kutibuka, ndetse no gutekereza vuba ukagera ku bisubizo byihuse, nabyo biragorana. Iyi ndwara kandi ishobora gutuma ugira ibibazo bitandukanye mu myanya myibarukiro, aho iyo nahereyeho niyo bita systematic candidiasis. Niyo nahereyeho, ni ukuvuga ngo icyo gice kigaragaza ibi bimenyetso ndimo mvugaho, aho noneho dusanga ko umuntu ashobora kugira constipation, ku rundi ruhande akagira diarrhée. Birashoboka ushobora kugira diarrhée cyangwa ukagira constipation, byose birashoboka kuba byagendana. Noneho inatera kubabara mu nda yo hasi, ukumva urababara, tuyita mu kiziba cy'inda mu kinyarwanda nyacyo. Noneho ikindi abantu bafite iyi ndwara cyo rwose kinakomeye kinabazengereza, bakunze nko mu gitsina, abadamu akagira ibintu bimeze birenduka bimeze nk'amata yapfuye, kwa kunda amata uyatereka akaba yamaze gupfa, noneho yamara gupfa agacikagurika, uko niko biba bimeze. Iyo umuntu afite icyo kimenyetso amenya yuko iyi ndwara rwose ihari. Ikindi ni uko agira infection urinaire cyangwa se kidney and bladder infection. Ibyo rero bigaragaza yuko iyo ufite ibi bimenyetso n'ubundi biguteza ikibazo cy'ubu burwayi. Ikindi nshuti zanjye, ugira ikibazo kirebana no kwishima, kumva ushaka uryaryatwa mu kibuno inyuma ushaka gushima, uzamenya yuko iyi ndwara yakugezeho. Ikindi iyi ndwara
igendana no gukorora ariko ni mvuga gutya ntiwumve yuko muri ibi bimenyetso mvuze ubwo habuzemo kimwe cyangwa bibiri utayifite atariyo oya nta nubwo ibi mbivuga ngo wisuzume uhamye ijana ku ijana ko ariyo ahubwo ndabivuga kugira ngo niba unayifite umenye ko ukeneye kujya kwa muganga ugasuzumwa bakareba niba ariyo cyangwa niba ari yindi igikuru nuko niba urwaye ubundi wagombye kujya kwa muganga udategereje kuvuga ngo ntabwo ndembye simeze nabi oya ikindi nuko abantu barwaye iyi ndwara bakunda kugira ibibazo byo kurwara umutwe kurwara umutwe rero ni ikibazo gikomeye nacyo kirebana n'iyi ndwara abantu bayifite bagira icyo kimenyetso cyo kurwara umutwe wa hato na hato iyi ni indwara rero ikomeye ni indwara nanone igendana no kugira ibyo ama allergy ukabasha kugira allergy ukishimagura n'ibindi bitandukanye iyi ndwara rero ishobora no gutera ibibazo by'uruhu skin rashes ushobora kugira ibibazo by'uruhu ushobora no kugira kandi nibibazo bijyanye na imitekerereze ibyo twita mood swings cyangwa se ushobora kugira depression ushobora kugira anxiety donc izo ni indwara zishobora kuza muri make ni indwara y'agahinda ni indwara yo guhangayika izi ndwara rero nkuko nzibabwiye iyi ndwara nako ibimenyetso nkuko bibabwiye biranga iyi ndwara ya candidiasis albicans mu gice bita systematic candidiasis ushobora rero kuba ukurikije ibyo mvuze wasanga iyi ndwara uyifite tugira ikindi gice cya kabiri icyo twita thrush iki ni gice nacyo kirebana ni iyi ndwara ariko mu bundi buryo yigaragazamo iyo noneho akenshi ku rurimi hakunze kuza ibintu by'imyeru uzasanga ko hari abantu bafite ibintu byiyometse ku rurimi noneho sinzi niba nigeze kumva mbwira ngo baramubwiye ngo bamwa ubusobanuro butari bwo ariko bamubwira ko ari ikimenyetso cy'ibintu byiza cyane noneho ushobora no kugira utubazo ku ruhu ukajya ubona uruhu rwawe rwabaye twajemo utuntu tusa n'utubyimba twatangiye kubyimba cyangwa se wakoramo imbere ukumva hasa naho harimo utuntu tw'utubure ariko nanone aho hantu turi hasa naho hagiye gutukura utwo tuntu natwo tubaho ikindi nuko uyu muntu ufite iki gice cya thrush agira umwuka unuka umwuka wahumeka uza ufite impumuro mbi ikindi nanone agakunda kuma iminwa iyi rero ni ikindi gice cy'iyi ndwara nkuko nababwiye ko ifite ibice bitatu igice cya nyuma rero nicyo twita yeast infection iki ngiki cyo kirangwa na kwishimagura mu gitsina ukumva uryaryatwa mu gitsina icyo ni kimwe n'ibimenyetso bitatu bigaragaza noneho ukagira ibyo twita yellow discharge ni ukuvuga ngo biriya bintu biva mu gitsina ariko bisa n'umuhondo by'ibizi ariko binanuka ibi ni ibintu bikunda kubaho ku badamu hanyuma kandi akagira ibyo twita burning sensation during urination ni ukuvuga ngo agira kumva ashya cyangwa se inkari zimutwika kumva unyara wokerwa ibyo rero ni ibimenyetso nanone by'iyi ngiyi ya yeast infection ni ukuvuga ngo rero nshuti zanjye wowe ukurikiye iki kiganiro ndagira ngo nkubwire yuko iyi ndwara ni indwara ikomeye ni indwara mbi ni indwara igufata ikakubaho akarande ikakumaraho igihe kirekire samutaye muzika kwihisha ikakugaragariza ko yavuyeho ikindi gihe ukabona irongera hembutse ariko nabwo ndaza kubabwira impamvu zitera kugenda igaruka igenda igaruka nshuti zanjye rero reka nongere mbabwire yuko iyi ndwara nkuko nakomeje kubabwira ni indwara umuntu wese uyifite asaba kwimenya akikurikirana
akayivuza kugeza ikize. Icya kabiri nababwiye yuko abadamu ibazonga cyane kuruta abagabo. Abagabo bo rwose hari igihe yigira akabana nayo ntamenye ko anarwaye ntanayumve, gusa umudamu igihe ayirwaye noneho aka wa mugabo urumva barabonana. Niba babonanye mugore akivuza wenyine, wa mugabo azayigarura yongera yimushyiremo kuko we ntiyavuwe. Rero kuba umugabo atayumva ntabwo bisobanuye yuko adafite ikibazo. Niba rero inama nakugira uyirwaye, ukwiye kugana ivuriro, ariko abaganga akenshi bakugira inama yo kuzana n'umugabo wawe kugira ngo mwivuze mwembi, kuko umugabo asa naho abaye stoke yayo akayibikamo ntabwo imurya. Suko abagabo nabo batagera ku rwego rwo kuyumva. Iyo imaze kugera ku rwego rwo hejuru yarakuze, nabo barayumva. Muri kwa kwihagarika, muri kwa kwishima mu kibuno nababwiye, muri bya bimenyetso nagiye mvuga, nabo barabigira. Ariko noneho ntabwo ari kenshi abagabo bayigaragaza nk'uko abagore bayigaragaza. Niyo mpamvu rero niba muyirwaye muri babiri, mwivuze muri babiri. Ikindi kuri iyi ndwara nshaka kubabwira ni ibiyitera kugira ngo tumenye nuko tugomba kubyirinda. Kimwe muri byo rero icya mbere kiri ku isonga ry'ibitera iyi ndwara ni stress. Buriya kugeza uyu munsi abanyarwanda benshi ngira ngo bagenda basobanukirwa bajijuka. Stress abantu bose bamaze gusa naho bamenye icyo ari cyo, imaze gusa naho inaje mu Kinyarwanda. Uramutse unayivuze mu Kinyarwanda ahubwo nibwo abantu batakumva icyo uvuze. Mu Kinyarwanda stress bayita umujagararo. Ariko ndamutse nje nkavuga ngo indwara y'umujagararo abantu bahimenya ni bakeya. Niyo mpamvu rero nshaka kubabwira yuko kwirinda stress ubundi ni uburyo bwiza bwo kubungabunga ubuzima, kuko stress ni intandaro y'indwara nyinshi cyane. Kubw'ibyo rero reka twirinde stress, kuko umuntu urwaye indwara iyo stress yaje iyi ndwara iriyongera kuruta uko yari imeze mbere. Kandi utayifite, urumva niba utayifite itera stress, none se niba uyirwaye urumva yayongera bingana gute. Ikindi gitera iyi ndwara ku bantu bafite indwara zindi zituma banywa imiti y'ubuzima bwabo bwose. Iyi miti cyane cyane iyo mu bwoko bwa antibiotike, iyi miti itera iyi ndwara. Hari n'imiti yo mu bwoko bwitwa corticosteroide. Iyi ni imiti nayo ishobora iyo uyikoresheje igihe kirekire nayo itera iyi ndwara. Ikindi iyi ndwara ishobora guterwa nanone n'urwungano rw'igogora rudakora neza. Urwungano rw'igogora rukora nabi rushobora gutuma ugira ubu burwayi, iki kibazo kikakuzaho. Ikindi ni uko dufite ubudahangarwa mu mubiri buhangana n'indwara zitandukanye zitwinjiramo. Izi ndwara rero zitwinjiramo, iyo ufite ubudahangarwa buzima buhangana nazo, noneho ntunamenye ko iyo ndwara yari yanaje, kuko abasirikare b'umubiri bayikubita inshuro itarakugeraho. Ni muri ubwo buryo rero iyo ugize ubudahangarwa bwacitse intege, cyangwa se systeme immunitaire yacitse intege yabaye febre, icyo gihe uba uri umukandida wo kurwara indwara nyinshi. Muri zo harimo n'iyi ngiyi ya candidiasis albicans. Nshuti zanjye, nanone abantu bakoresha ibyo kurya bikungahayemo amasukari menshi. Nshatse kuvuga iki? Ntabwo nshatse kuvuga wenda
ko ari ikijumba kirimo isukari y'umwimerere ahubwo na abantu bakoresha amasukari menshi mu byo kurya byabo mu makeke mu masoda mu majuice n'ibindi bintu hari n'ahantu rwose bateka ibyo kurya bagashyiramo amasukari cyokora si mu Rwanda bizi mbizi hanze rero aba bantu baba bari muri risk ikomeye ushobora kuba ariko nawe warabaye hanze wamenyeye kurya ibyo biryo wagera mu Rwanda nawe kuko wabimenyereye ukajya uteka ugashyiramo ya sukari aba bantu rero bari mu kibazo gikomeye ni nayo mpamvu mu byo turi buze kuvuga iyo tuvuze ko turi buze kuvuga ibyo abantu birinda ibyo kwirinda bya mbere burya biba biri muri bya bindi navuze biyitera nibyo byo kwirinda bya mbere kuyirwaye n'utarayirwara akagerageza kubitwara mu buryo budakabije niba ari byo kurya ukabirya mu buryo budakabije ku buryo bitakwangiriza ubuzima indwara kandi nababwiye ko ari indwara yandura ariko ishobora no guterwa na allergie ishobora no guterwa na za hormone zihindagurika ibyo byose ni ibintu bishoboka gutera uburwayi ariko nkuko nababwiye ko yandura niba cyane cyane aba mama niba ugiye muri toilette rusange icyo gihe ugasanga hari umuntu uvuye kwihagarikamo yararwaye iyi ndwara ubundi aba mama muri zi toilette rusange kugenda kicaramo agiye kwihagarika biba musaba kwihagarika yitonze cyane kuko iyo ugiye ugakurikiza uburyo wari wakubiwe ugasunika noneho wasunika ugasunika mu mbaraga za nkari zizakubita muri ya toilette zizataruka zikugarukire ku myanya ndangagitsina yawe kubera ko zigarukanye za mbuto za ya ndwara ya wa muntu waruvuyemo ubwo tayari ubibye imbuto mbi muri wowe urayijyanye ikizakurikiraho nuko wamaze kwandura ugiye kurwara wanduza umugabo ayibikeho ubundi ajya yikuhereza ubundi ikubeho akarande niyo mpamvu rero genda wihagarike buke buke udakoresheje umuvumba wose cyangwa se niba bishoboka wihagarike ariko uri uticayeho neza ku buryo za nkari zataruka zikakugarukira nibwo buryo bwiza ikindi ngiye kubwira abantu baba muri za interna kandi mbwira abantu baba mu bipangu aho bagira amadushe rusange aya madushe rusange abantu barwaye iyi ndwara iyo amaze kwiyuhagira ukazuka hiyuhagirira y'amazi akagira ukuntu aza gutaruka agahura n'imyanya ndangagitsina yawe niba uri umubyeyi cyangwa igitsina gore iyo ndwara uzayitwara niyo mpamvu nasaba wowe uyirwaye uba mu gipangu uba ukoresha dushe rusange niba umaze gukaraba koropa aho hantu kugira ngo iyo ndwara utaza kuyitera abandi bantu kandi icya kabiri jya kwivuza ikindi abantu bamwe bajya bakoresha ama esuime amwe nubwo wenda bitakiriho cyane ariko hari aho biri abandi ugasanga barakoresha amakariso amwe nk'abana b'abakobwa bavukana kandi wenda biga mu ma interna ashobora kuba yarayivanye mu ishuri akayizana akayigusiga akayigutera bityo rero turasabwa kwitondera iyi ndwara kuko ni indwara mbi niba ari indwara yandura twagombye kuyirinda mu buryo bwari bwo bwose ikindi tutakwirengagiza niba uri umugore cyangwa ukaba uri umugabo ugakora imibonano mpuzabitsina uyikoranye n'umuntu uyirwaye byanga bikunze uramwanduje arayitwaye noneho rero nk'umugabo ufite abagore babiri niba umwe ayirwaye azayihereza n'uwa kabiri urumva ni ikibazo niyo mpamvu iyi ndwara ni indwara yo kwirindwa nk'indwara yandura burya umuntu wese akwiye kuyirinda.
Nshuti zanjye rero niba urwaye indwara nabikubwiye ngeze ku byo kwirinda irinde isukari irinde ikinyobwa cyose kirimo kafeyine irinde ikinyobwa cyose kirimo alukoro kandi ugabanye ibintu byuzuyemo cyangwa bikungahayemo ibinure ukwiriye kugerageza gukoresha ibyo kurya by'ubwoko bw'imboga z'icyatsi kibisi imboga zifite ibara ritukura harimo nka za karoti ubwo ndavuga ku babyumva neza ibirimo ibyo twita beta carotene cyangwa se ibyo twita carotenoids ibyibara ry'icyatsi kibisi kuko bikungahayemo ibyo twita antioxidant ndetse bakwiye kurya ibintu birimo ibinyampeke byinshi byo kurya byiganjemo ibinyampeke amasereyale kurya ibintu birimo ibyo twita fibre ibyo nabyo birakenewe no kuvuga ngo imbuto imboga ibinyampeke birakenewe ariko nanone amaji nubwo yaba ari ji natireri arimo amasukari menshi ku bantu bafite iyi ndwara iyo yamaze kuba yamaze kukurembya ukwiye kugabanya ayo maji arimo ibiryohereye cyane kuko ziriya iriya ndwara nk'ibi bya yeast infection birayikunda bikunda amasukari so rero niba wankurikiye neza iyi ndwara umenye byayo umenye uburyo bwo kuyirinda rika nkubwire n'uburyo bwo kuyivuza ni indwara ivurwa igakira ukwiye kwivuza ugakira abaganga barayivura igakira turayivura igakira mu buryo bwa burundu niyo mpamvu igihe cyose uzabwirwa kwivuza ugomba kwivuza ariko wubahiriza n'amabwiriza ya muganga niba muganga akubwiye ati ntukarye ibi niba akubwiye ati ntukanywe ibi bireke ntago ari byiza kubirya kandi muganga yabikubujije kuko uburi kwishyira mu kibazo nubundi niba indwara nyinshi ziterwa nibyo twariye twararengeje urugero noneho urari umuganga aragusuzumira akubwiye ati iyi ndwara nkurikije ibiyirimo kuko warabizi ntabwo byemewe ko uryibi kandi urwaye iyi ndwara wowe ukavuga uti jyewe ndabirya nubundi nta ni hahandi oya uri muri hemukira uri muri izanira kutazakira kandi wakabaye ukira kereka niba umubiri wawe utakubabaje reka rero twerekera ku musozo mbibutse ko ibi biganiro byacu nakagaruka tuzakomeza kubagezaho ibiganiro bitandukanye ibi biganiro mbibutse ko mubigezweho n'inzobere mu by'ubuzima proficient Nsabimana Sylvestre inzobere mu by'ubuzima muri complementary and alternative medicine nkaba rero ndi inzobere mu bijyanye no kuvura ubuvuzi bwifashisha ibyitwa reflexology nibyo twita diet and nutrition for complementary therapies kwifashisha imirire nibyo kurya mu kuvura umubiri w'abantu reka nkubwire ko ibi bintu tuba tubabwira ntabwo ari ibintu byo kuvuga gusa ngo bikumara amatsiko ni ibintu byo kukubwira ngo bishyire mu bikorwa rero niba amaze kubyumva bwira n'abawe ubabwira uti ari ikiganiro numvise ariko numvise indwara iteye ubwoba kandi bavuze uko umuntu yayirinda n'uko yayivuza n'ibiyitera n'ibyo warya nawe iki kiganiro ushobora kucyumva wagikurikira kandi cyagufasha uzaba utanze umusanzu ukomeye reka rero kandi mbibutse ko iki kiganiro tuzakomeza kugitambutsa kuwa kabiri no kuwa gatanu ariko bivuze ngo iyo niyo minsi yo gusohoka indi minsi isigaye nk'ubu ibyo twatambukije icyo twavuzeho kitwa ingaruka ziterwa no guhangayika tukavuga ko guhangayika ari inkuru z'ibyago byinshi twavuze kuri diabete tuvuga kuri hypertension tuvuga ku mutwe n'ibitera umutwe n'uburyo wabyirinda twatanzemo n'inama nyinshi cyane ibyo biganiro byose rero n'ubundi birahari ntabwo biboneka ari uko ari kuwa gatanu gusa no kuwa kabiri ahubwo n'indi minsi wabireba ukabibona reka mbabwire yuko ibi biganiro nk'uko nababwiye ko mubigezweho na Proficient Nsabimana Sylvestre mpagarariye cyangwa nyobora ikigo cy'ubuzima ivuriro ryitwa Health is Wealth Complementary Therapies Clinic
rikorera mu mujyi wa Kigali ku Gisozi gusa dukorera no mu bindi bihugu bitandukanye ushobora kumpamagara kuri telefone ngiye kuguha kugira ngo wenda ubaye ugenda mu bindi bihugu nakubwira ariko cyane cyane muri East Africa no muri East Africa East Africa mu bihugu bya West Africa so rero ushobora rero kumbaza nka kugira inama kuri nimero za telefone 0782 83 682. Niba utayumvise neza urasubiza inyuma uyumve neza indi ni 0782 83 64 57. Reka rero mbifurize kugubwa neza mufite amagara mazima kuko nicyo cyifuzo cyacu kandi mbasabe gukora like and share kuri Maxmed TV. Imana ibarinde naho ubutaha. Maxmed, link up with the world.